nanone kandi ibitero birongeye birabaye hano hagati mu mujyi Uvira rwagati bisa nkaho nanone inyeshyamba za M23 zongeye gutungurwa n'ibindi bitero karabutaka n'undi byongeye kubagabwaho byose tugiye kugenda tubirebera hamwe. Izi nyeshyamba za M23 zigiye gukora nanone akazi navuga ko ari akazi katoroshye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, akazi k'ibitero bikomeje kugenda bigaragara hano mu mujyi Uvira rwagati, ibitero shuma inyeshyamba za M23 kandi sawa gusa zagabye ibitero neza hano muri Shabunda zongeze gukorerayo akandi kazi katoroshye cyane, bisa nkaho bongeye kandi nanone gukora akazi navuga ko ari akazi k'imirwano ihambaye, bongeye kugaba ibindi bitero karundura kuri bano barwana ku ruhande rwa leta Kinshasa. Ibyo byose rero bikubiye mu makuru tugiye kugenda tubagezaho, we cyo musaba nukubana nanjye dutangira ndetse tunasoza kugira ngo utaza kuba ucikwa n'akantu na kamwe by'umwihariko kubijyanye n'urugamba rukomeje kugenda rugira gute rubera hano mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Byamaze rero kuba bihindura isura mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Izi nyeshyamba za M23 biragaragara neza yuko ahangaha muri kano gace ngiye kukubwira neza n'uduce tugeze muri tubiri, twiyamwe kitwa Nzibira akandi kitwa Kanyora. Utu duce rero tuberemo urugamba rw'isibaniro, urugamba rukomeye cyane. Nanone bisa nkaho izi nyeshyamba za AFC M23 zongeye kugira gute kugaba ibindi bitero bikomeye cyane kuri coalition. Byose rero ugiye kubyumva wahageze, reba aho hasi handitse subscribe ukandeho kugira ngo tuzajya tubana neza cyane agatanu kuri kagenzi kako mu makuru nk'aya ngaya n'ubundi azajya aba agezweho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ukajya ubasha kugenda nyine uyabonera ku gihe. Je nitwa Pacifique, iyi ni Ruka Impa News, dukomeze kugenda tubana neza cyane. So ndagira ngo rero munyemerere twinjire muri aya makuru akomeye cyane, nanone kandi twinjire muri buno buryo anavuga ko ari uburyo butoroshye by'umwihariko bw'urugamba rukomeje cyane kubera no mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Nanone inyeshyamba za AFC M23 zirongeye kandi nanone ntabyo gutinda barongeye bagaba ibindi bitero bikomeye cyane neza ahitwa Kiriba hano rwagati mu mujyi. Barongeye bagabye ibindi bitero simusiga cyangwa se ibindi bitero karahabutaka. Ese ibi bitero ni nyabaki? Ibi bitero n'ubundi byongeye kugaba M23 ngiye kugaba kuri FRDC. Ibi bitero ni bwoko ki? Ibyo byose ugiye kubyumva neza cyane. Ibitero bibayeho muri amasaha ya nimugoroba cyangwa se muri amasaha nyine muri iki gicamunsi cyo kuri uyu mugoroba n'undi wa tariki ya 20 z'uku kwezi kwa 8 harongeye hagaragaye ibindi bitero bitunguranye bigabwe n'inyeshyamba ku basirikare ba FARDC ndetse n'abarundi babarizwaga hano neza hano muri za Nyamaboko ndetse no mu tundi tugiye dutandukanye hano hafi no muri za territoire ya Masisi. Niyo ngira ngo duhere muri Kivu ya ruguru tubanze tumenye ibyaho uko byifashe, hanyuma tubone kumanuka twerekeza muri Sud Kivu. Angara amakuru ari kungeraho, amakuru akomeye cyane aravuga yuko inyeshyamba za M23 azongeye gukora kandi kazi gakomeye cyane by'umwihariko kubijyanye n'urugamba rukomeje kugenda rubera no mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, aho bongeye kugaba ibindi bitero karundura babigaba hano muri Nyamaboko ya mbere ndetse na Nyamaboko ya kabiri. Anga ni muri territoire ya Masisi bongeye bagabamo ibindi bitero neza hano mu mujyi rwagati. Ibi bisa nkaho ibitero bikomeje kugenda bigaragara muri axe, nta mikino nta no guhagarara kwabyo kugize gute guhari kwibi bitero. So ibyo byose nababwiye ngo nta mikino izi nyeshyamba zihagaze habe na mikeya. Biragaragara yuko nyine igihari nukugira gute nugukomeza. So nugukomeza bagafata ino territoire ya Masisi bakayimaramo umwanya munini cyane, byerekana neza yuko nta mikino ihari bafite. Yego niko bimeze. Angaha bigaragara ko nta mikino habe na mikeya izi nyeshyamba za AFC M23 azigize gute zifite. Ani muri axe za Nyamaboko ndetse n'ahantu bita za Rukinaho hari amakuru tuwafite, amakuru ari kuvugwa nanone y'ibitero bikomeye cyane karundura n'ubundi nanone byongeye kubaho. Ibi bitero kandi byari bisize nanone inyeshyamba za M23 azongeye kugira gute azongeye kwigarura utundi duce tugiye dutandukanye hano muri territoire n'ubundi ya Warikare, ariko warenze territoire ya Masisi. Ariko ibi byose byabaye bikaba byabereye hano muri territoire n'ubundi ya Masisi. So byo byose rero ni ibintu bikomeje kugenda bigira gute byumvikana neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Bigaragara yuko nta mikino izi nyeshyamba zigize gute
zifite habe na mikeya. Ahangaha ni ukurwana nyine paka ku ntsinzi. Yego niko bimeze, ahangaha ni ukurwana paka ku ntsinzi. Ibi bigaragara neza yuko ahangaha kuri uru ruhande noneho nta mikino. Dore indi breaking news none ahangaha Kanyora harongeye humvikana urundi rugamba rukomeye cyane. Nanone inyeshyamba z'ama 23 zirongeye zitunguye n'ubundi navuga ko niba ari isi. Yego birongeye birabaye, kandi nanone ahangaha birongeye birabaye nta mikino ubona yuko bahagaze bano barwanyi bama 23. Ariko aba barwanyi bari mu 23 nubwo bimeze uko nabo haraho bagabwe bitero, ndaje mpababwire neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Ibi rero bikomeje kugenda bigira gute abifata indi ntera mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Nkaba nkomeje kugera nkurikirana nyine akantu ku kandi by'umwaka ku bijyanye n'urugamba rukomeje kugenda rugira gute rubera hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ahangaha kandi nanone andi makuru ari kungeraho aravuga ko umanutse ahitwa Rusamambo, hano ni muri teritwari n'ubundi ya za Warikare, uba warenze ahitwa Nyabyondo, warenze za Mukengwa, za Mutanda ndetse n'utundi tu axe tugiye dutandukanye tubarizwa hano muri teritwari Masisi, ukerekeza neza hano mu mujyi rwagati rwa Nyabyondo, ukahita umanuka. Nimvuga umujyi ntimwumve ko nyine ari umujyi munini cyane uhambaye, ni nk'ikaritsiye, ariko ikaritsiye isa neza kurusha utundi duce n'ubundi tubarizwa muri zira axe. Ahangaha rero amakuru ari kungeraho ni amakuru avuga ko inyeshyamba z'ama 23 nta mikino zigeze zigira, by'umwihariko ku kijyanye no kuba bagira gute bakisubiza tumwe mu duce tugiye dutandukanye n'ubundi twabarizwaga muri zi axe. Ahangaha bari bamaze iminsi barwanira na FARDC, ariko FARDC igasa nk'aho yari igaragaza imbaraga nyinshi cyane cyangwa se igaragaza itsinzi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, hanyuma AFC M23 ntigire gute ntitsinze, kuko nk'aha Nyabyondo bamaze igihe barwanira, ariko ntago M23 yari yakagira gute yari yakahifatira. Ariko amakuru mfite nakomeje kugenda nkurikirana akantu ku kandi, nuko namenya amakuru yuko izi nyeshyamba z'ama 23 nubwo bimeze bityo ziri gukora akazi gakomeye cyane, by'umwihariko ku kijyanye no kuba bagira gute abakigarurira ingabo nyinshi bakigarura uduce twinshi tugiye dutandukanye. Ahangaha rero andi makuru mpafite, amakuru akomeye cyane n'umundi ajyanye n'uru rugamba, aravuga ko ataraho gusa byabaye, kuko urenze muri yo axe hari ahandi hantu habere naho urundi rugamba, navuga ko ari urugamba rutagize gute rutoroshye habe na gatoya. Ibi ngibi rero biri mu bintu nkomeje kugenda mpanga amaso kugira ngo mutaza gucikwa n'akantu na kamwe, by'umwihariko ku bijyanye n'uru rugamba ruri kugenda rugira gute rubera hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hakomeje kugenda hagaragara imirwano n'ubundi igiye igize gute, imirwano igiye idasanzwe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Nkaba nkomeje kugenda nyine mbikurikirana neza cyane gatanu kuri kagenzi kako, turebera hamwe ubundi M23 iraza kubasha kwigarurira tumwe mu duce tugiye dutandukanye n'ubundi tubarizwa hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyangwa se ntago biri bukunde. Ibyo byose rero uraje ubyumve niko byagenze. Iyi teritwari Warikare isa nkaho iri gushakishwa ku rwego rwo hejuru cyane. Ibi bintu rero bikaba bikomeje kugenda bifata indi ntera cyangwa se bifata urundi rwego, by'umwihariko cyane ku kijyanye n'urugamba rukomeje kugenda rubera no mu burasirazuba ahubwo iki gihugu nyine cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho zino nyeshyamba z'ama 23 zikomeje kugenda zikora iyo bwabaga ngo zirebe neza niba zabasha kwegukana n'ubundi imwe muri axe n'ubundi by'umwihariko ibarizwa hano muri teritwari ya Warikare. Ibi rero byakomeje kugenda bigira gute bifata indi ntera mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. So andi makuru agezweho aravuga ko andi makuru agezweho aravuga yuko nanone abasirikare badasanzwe bageze kuri 13 b'inyeshyamba za M23 batereye bakerekeza hehe, bakerekeza hano muri teritwari ya Warikare. Sasa ibi ngibi bikaba bigaragara neza cyane ko ari urugamba rushobora kuba rugiye kuba urugamba rukomeye cyane, rushobora kuba rugiye guhuza zino nyeshyamba za M23 ndetse n'igisirikare cya leta FARDC. Ibi bintu bikomeje kugenda bifata indi ntera. Izi nyeshyamba nta mikino zifite, biragaragara yuko bagiye gutangira guhashya cyitwa coalition ku rwego rwo hejuru cyane. Reka turebere hamwe mu kanya wenda kari buze kuza
turebe niba M23 iribuze gufata iki ino teritwari ya Walikale. So munyemerere twihute tubanze twinjire neza ahangaha muri teritwari ya Walikale. Walikale imwe muri teritwari zikomeye cyane, imwe muri teritwari zimo amabuye y'agaciro. Hano muri satere indani amakuru mfite, abandi bakomando babiri bashimuswe, abandi bakomando babiri bongeye barashimutwa, ariko ni abakomando bikekwa ko bashobora kuba biburishije ngo kugira ngo babone ukuntu bateka imitwe M23 ize yizeye yuko nta bayobozi cyangwa se abakomandazi b'urugamba bariyo, ngo hanyuma bagere gute baze gutsinda. Ibi bintu rero byabaye nibyo, ariko izi nyeshyamba za M23 ndakubwiza ukuri ko nazo nta mikino zigize gute zihagaze habe na mikeya. Anga rero ari buze kugaragara utsinda ngo ninde, byose rero ukabuza kugenda ubyiyumvira muri aya makuru namaze kwangira gute ngutegurira neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. So birumvikana yuko rero byamaze kwabigira gute bifata indi ntera. Hanyuma nuko nabikubwiye nitwa Pacifique, ariko mbere yuko wenda twinjira muri teritwari ya Uvira, munyemere mbanze mabwire ko ahitwa Rubero muri axe za Kipese ndetse n'utundi duce tugiye dutandukanye, harimo nka ko bita Kageri Kasuwo, uduce turi kuberamo urugamba rukomeye cyane. Anga rero nakubwiza ukuri nkubwira yuko ibintu byamaze kwa bihindura isura mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, nkaba nkomeje kugera nyine ndebera hamwe uko byifashe nuko bigiye byitwaye akantu ku kandi, tumenye neza nyine ibijyanye n'aya makuru ari kugenda avugwa cyangwa se acicikana hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma nanone kandi reka nanone dukomeze n'andi makuru akomeye, andi makuru yihutiwe nonaha. Breaking news. Amakuru aravuga ngo iki? Amakuru aravuga ko inyeshyamba nanone kandi za M23 aha muri Walikale indani muri satere rwagati, plutôt Walikale Uvira mo hagati rwagati, hari amakuru avuga ko hari abandi basirikare bakoze operation z'umwijima bongeye kwinjiramo. Anga birashoboka ko abagiye kugaba ibindi bitero bikomeye cyane kuri M23. Ibi bintu bikomeje kugenda bifata indi ntera, ariyo mpamvu ndi kugenda mvuga ati reka bino bintu tuze kubifatira umwanya tubisesengure mu buryo bwa video, turebere hamwe ese iyo Uvira ikomeje kuri koroza ivugishije benshi bimeze bite. Cyose rero uze kubyumva mu makuru nagize gute namaze kwa ngutegurira mu kanya gatoya, ngiye kunyuza kuri uyu muyoboro wanyu wa Ruhuka Impa News, hanyuma muze kugenda nyine mubisobanukirwa neza cyane gatanu kuri kagenzi kako, nibwo ibintu biraza kugenda neza cyane. So nitwa Pacifique, iniruka Impa News, ugende ufollowing ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, ni Ruhuka Info ndetse na Ruhuka Impa News. Dusubire mu kandi kanya, amakuru yacu nakagaruka. Bye bye.